Hanyuma match irarangira, murishimye cyane, wishimiye iki? Impamvu nishimye cyane, mukeba amaze gutakaza amanota 7. Urumva iriya rero ubu twayihimbiye izina yitwa ngo banteye forfait, forfait FC APR. Oya, bayitwa ngo iki? Forfait APR FC Shyorongi. Yesu iyo ageze i Shyorongi ahita yikwepera akajya mu nzovu, yagera mu nzovu ahita aduhesha. Ariko ekipe ifite ibirarane byinshi. None se icya Etincelles? Icyo hirya no hino kudaturana cyane. Reka nkubwize ukuri, ubundi icyo nakubwira, ntabwo icyitwa APR, yitwa Birarane FC. Birarane FC. Ariko impamvu amanota APR yabuze, yanze gushyiramo abanyamahanga 7, kandi iyo babashyiramo urabona ko imvura yari iri kugwa, ntabwo byari kugaragara, kubera ko n'ubundi Mbamba asa nk'umunyarwanda. Niyo bamushyiramo nta kibazo. Mbamba asa nk'iki? Mbamba asa nk'umunyarwanda. Niyo kintu mubwiye nawe Nyanza. Yego. Mwigire inyuma, tuganire neza. Mwigire inyuma tuganire neza. Mwigire inyuma. Ikintu cyo gishimishije yewe, kuba kumva ko APR yatsinze ibirane byayo, ntabwo yajya imbere, ari ikintu gishimishije. Amanota yongeyemo, ubonye iminota bongera, iminota 8. Ariko abakinnyi bari baryamye. Baryamye. Ageze mu nzove abaho umugisha, ageze n'Ishyorongi arabahumiriza, aratambagira, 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 yewe yacu iratambagira. Igeze kuri Japeri. Iramwimiriza, ageze kuri Keve amuha umugisha, aratambagira, aratambagira, aratambagira. Zirahiye, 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 miliyari we. Zirakongotse, zirakongotse. Zirahiye. Okay, murakoze cyane kabisa.